N'ejo bundi nibaza uziko Mikel Arteta akizi ko ahanganye na City. Buriya ntabwo agereye ko Liverpool ari iri imbere na Chelsea. Uyu buriya ko City ariyo ahanganye nayo, ntabwo agereye ibya Liverpool. Arteta naje gusanga igihe yajya gukina atazi iya mbere. Iya mbere ubu ni Liverpool. Muri make nta Nazi ko City ari buriya wararebera ku mibare ya City. Abona ko Kuri ari we buriya wa mbere. Kuri we ni uwa mbere. Rero City ni iya kangahe? Iya gatanu. Reka nkubwize ukuri, dukurikije ibimenyetso yaramaze kutwereka muri ino myaka 2 ishize, City ivuye mu nzira, twabonaga ko Arsenal izatambuka yihuta. Siko byaba bimeze se? Cyane. Kuko twaravuga ngo impamvu yo kudatwara igikombe kuri ano ma ekipe ngo ni City ibangamiye, kuko ntawe uri kubangamira ubu ngubu. Bigenze bite? Ko atadeliveringa. Bigenze nta City ukananirwa gutwara igikombe. Nese urabwira abantu iki ubu ngubu? Ubwo ndaza kugaruka kuri rwa ruhande nyine rw'umufana uvuga atoya, cyangwa se n'undi wese ushobora kureba akavuga atoya, Mikel Arteta witubeshya, ibiri birakunaniye.